Inshuti magara uyobora ubuzima mbaho byitwa kumfasha ariko ni wowe ubikora uri umujyanama mwiza mwiza tubana hose kandi muri byose niyo mpamvu nakikindusha nacy'agaciro nabyo na nicyo nabigereranya kuba mwuka wera utuye muri njye nacy'agaciro nabyo. Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aho muherereye hose n'aby'agaciro nkabyo kuba umwuka wera atuye muri jyewe. Umugisha nanone utagira uko ungana, utagira uko usa. Iyo ubihaye umwanya kubitekerezaho, ubundi ibintu byinshi mu buzima bwawe biratangaje, nawe ubwawe uratangaje. Nta kintu kikuriho kidatangaje uretse kutabiha umwanya ngo birebe ubyiteho ngo nawe utangazwe n'ubwo gutangaza n'uburyo ibyo bintu bitangaje. Ndagusengeye kumenya neza ibyo ufite. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Nta kintu kidatangaje kuri wowe. Nta kintu kidatangaje kuri wowe. Wowe ubwawe uri umwuka ufite ubugingo utuye mu mubiri. Ibyo bintu bikugize ubwabyo ni igitangaza. Ubundi naho hera ubona uburyo uwakuremye ibyo ikintu cyose kikugize kidasanze ubwabyo bikwiye kuba impamvu y'ubutsinzi. Wowe uruta ahantu n'ibintu n'ibindi byo ibintu byose utekereza. Uri uw'agaciro gakomeye cyane. Noneho utekereza umwuka wera kurimo. Imana ishimwe cyane. Yaradukunze ntacyo ataduhaye. Yaduhaye umwuka we ngo abe muri twe. Kubibona nicyo gisubizo cyonyine. Ni nacyo cyonyine ukeneye. Uyu munsi wa none. Ndagusengeye ni ukuri ngo icyo kintu kimenye. Imana ishimwe. Dufite n'ubundi kubyagura, kugufasha kubona ibijya mbere n'ibiza ku mwuka wera. Kubimenya ukaguka, ugasobanukirwa, bifite icyo byagufasha ndetse cyane. Yohana ibice 14 umurongo wa 20. Uwo munsi muzamenya ko ndi muri data, namwe mukaba muri jye, nanjye nkaba muri mwe. Uwo munsi muzamenya ko ndi muri data, namwe mukaba muri jye, nanjye nkaba muri mwe. Ibi bitangaza by'iri jambo iyi jambo rivuga ngo uwo munsi muzamenya. Well, ni uwuhe munsi arimo atubwira ko muzamenya? Ni umunsi umwuka wera yaje. In that day, muri uwo munsi. Now, Imana ishimwe. Niki muzamenya rero? Bakundwa muri Kristo Yesu.
ibi nibyo abantu batamenye, ibi nibyo abizera batamenye, kandi iki ni nacyo gikomeye cyane. Uwo munsi musi umwuka wera, donc umwuka wera nazi ni iki mu by'ukuri muzamenya. Ye shall know. Icya mbere ndagira ngo mwereke ikintu umwuka wera ngo azakora, azabatuza mu isi yo kumenya, the realm of knowing, ikirere cyo kumenya. Bakundwa, ntabwo turi kuvuga kumenya bisanzwe hano, nta nubwo ariko twigisha kumenya bisanzwe ya. Now, ikindi kandi gitangaje, nta nubwo ari ukumenya ngo kubera ko uri kwiga ngo ukamenya, ukiga ukamenya, ya hano hari ikintu cyisumbuye hari kuvuga ngo uwo munsi muzamenya. Hari an awareness izababaho, hari gukanguka kuzababaho, hari ukume, hari ukorosorwaho inyegamo kuzababaho, hari ikintu kizababaho kubw'umwuka wera, hari ukuntu muzamenya ntawe ubabwiye, hari ukuntu muzasobanukirwa birenze ibyo umuntu yakubwira, yakwigisha, yagusomera cyangwa wasoma. Uwo munsi muzamenya, hari umunsi muzamenya mutigishijwe mu buryo busanzwe bw'abantu, ahubwo kubw'imbaraga, kubw'ubushobozi, kubwo kubaho ku mwuka wera, hari ukuntu muzamenya. Imana ishimwe. Hari ukumenya duheshwa n'umwuka wera, hari ubumenyi duheshwa n'umwuka wera. Sinzi niba uri kureba rero, hari igihe rero ibintu bimwe na bimwe byama impaka, cyangwa abantu baba bashaka ko tujya impaka, kumbe icyo bakeneye ni ugufashwa n'umwuka wera kugira ngo bamenye. Kuko ibindi byose uri kuvuga uri guta umwanya kuri bo, uri guta umwanya, uri guta umwanya rwose, kubera ko niyo waba uri gusobanura ibiki. Aravuze ngo uwo munsi hari uburyo muzamenya, hari ukumenya kuheshwa, guheshwa n'umwuka wera. Now, nawe tekereza kumenya guheshwa n'abarimu beza, ukumenya guheshwa no kwitegereza kwawe, ukumenya guheshwa no gusoma, kumenya guheshwa no kwiga, kumenya waheshejwe ubumenyi wahawe n'ababyeyi, umenya uhabwa n'inshuti, inama ugirwa n'abandi bantu. Nutekereza ngo hari ukumenya, hari inama, hari ukujijuka, hari ugusobanukira, uguheshwa uwo munsi ngo uzamenye. Ndagira ngo mwentroduize, nkumurikire ukundi kumenya. Abantu wari wibaza uku gusobanukirwa Kristo Yesu ubundi byavaye, ibyo twita guhishurirwa, in fact Bibiliya yita guhishurirwa bivaye, uwo munsi muzamenya. Hari ukumenya kurenza iki kirere dukoreramo nk'abantu, hari ukumenya kubumana, uheshwa n'ubumana gusa. Hello, visade na kokanyuka ukabuzi, ku buryo undi wese ashobora kukugisha impaka ariko ukabubize. You know that you know, hahandi uzi ko uzi, hahandi umenya, ndetse rimwe na rimwe bikakunanira gusobanura ibyo uzi ari kubizi. Tuzayibona uko uku kumenya. Imana ishimwe ko the same spirit, umwuka n'ubundi ni uguha no kuba wabisobanura.
So nukuwa nguwa hesha ubumenyi. So nashaka ganhindu yu mwuzi kuchitu kubumenyi. Umuka weru bugatanga. So nibari nshuti magara. Aka kuyobora. Nago turahagira aho tuvuga ibyo azatuyobora. Ariko byumvikane ko ubumenyi afite n'ubw'ubumana gusa ijana ku ijana. Rero ubwo bumenyi bukaba bugutujwemo cyangwa bukumurikiye cyangwa ukabusingira. Reba icyo uhinduka cyo. Jya wibuka abigishwa ngo bagendanaga na Yesu. N'ubukeye bwaho abantu b'abafarisayo baza kumva Yesu icyo gihe yarapfuye arazuka aragenda arazimira mu isi itagaragara. Sizi ngo abigishwa bahagaze babwiriza bagenda ngo abafarisayo barabitegereje ngo atari ko bantu bagabo ko tuzi ko batigishijwe. Ibi bintu babikuye he? Gushira manga uku gusobanukirwa uku kumenya kuva he? Oh my. Nanone barisubiza ngo bibuka ko babanye nande na Yesu. Bibuka ko bakoze iki babanye na Yesu. Kumbe umwuka yari yamanutse hari ukumenya kwabajeho. Hari ukumenya, hari ugukanguka k'ubwonko kubaho k'ubw'umwuka wera. Hari ugukanguka kuduce tukugize muri wowe. Ndagira nkumvisha iki kintu ntugire ngo nukumenya gusa bya bindi byo mu mutwe. Hari ukumenya n'ingingo zawe zikabimenya. Dawidi izavuga ngo mutima wanjye uhimbaze, mutima wanjye uhimbaze Uwiteka, ngo namwe mwa bindimo byose mushime izina rye ryera. Now ndakwibutsa ko Dawidi umwuka yari ajyaga amuzaho rimwe na rimwe. Nabizi ko ibi biratandukanye nabyo nzabyerekana. Jesus, koko uyu munsi umwuka yari ntago adusura rimwe na rimwe gusa. Ngo uwo munsi icyo gihe Dawidi aravuga ngo mwa bindimo byose muhimbaze izina rye ryera. Hari igihe byabaye kuri Dawidi avumbura ko atari ijwi rye rihimbaza gusa ni n'akanwa kashimisha gusa, aravuga mu n'ibimbamo. Ndagira nkwibarize nawe, yaravuze ngo umutima wanjye uhimbaze Uwiteka, right? Umutima mwa bindimo byose, ijambo byose bivuze byose, ibimurimo byose, ubundi bikurimo byose, nyuma y'umutima ni iki? Nta kintu na kimwe yasigaga. Aravuga ati reka, niba ari imitsi muhimbaze, niba ari amaraso nawe himbaze, niba ari igifu cyanjye nigihimbaze Uwiteka, niba ari inyama zo mu nda zo, buri kingize cyose, iby'inyuma n'iby'imbere, ibindimo byose, imbere bitagaragara ariko bindimo, nibihimbaze izina ryo rye ryera. Ubwo bumenyi wabukura he? How ibyo bishoboka bite? Kuki kurimo nacyo cyahimbaza? Imitsi ihimbaza ite? Amagufa avuga ate? Mwa bindimo byo. Si aravuze ngo uwo munsi muzamenya. So hari ubumenyi butazamenyera gusa mu bwonko, ahubwo hari ubumenyi burenze ubwenge bwa muntu, aho umenya beyond gnosis, hejuru ya science. Ukabuzi kuburyo n'ingingo zawe zibizi, ukabuzi kuburyo akantu kose kabizi, umenya rwose atari uko hari umuntu ukongoreye necessarily, ahubwo ukamenya in the realm of knowing, babyita ikirere cyo kumenya. Imana ishimwe. Uwo munsi muzamenya, uri kubona umwuka wera, hari ukumenya utahabwa n'ikindi kintu icyo wakora cyose umwuka wera ko. Niba muri kumva, biragaragara ko ntiwamenya Kristo umwuka wera atagufashije. Birumvikana ko tutamenya kandi mu bwonko hari ubumenyi ari kuvuga hano. Imana ishimwe, Imana ishimwe, ndagusengeye.
ubumenyi bubigice cyawe. Shalom shalom. Indutsi shuti magara. Kwirakwiza ubutumwa bwiza hirya no hino. Reka buri muntu wese amenye inkuru nziza. Ushobora gutanga comment yawe ndetse ugasangiza n'abandi kubera ko rwose babimenya kubera wowe. Uri umugisha ubikora. Kore na subscribe. Shalom shalom. Niyo mpamvu na kikindusha. Na cyagaciro.